Boss Kabutula. Stay in touch. Umuhanzi w'Umunyarwanda Safi Madiba, kuri ubu ngubu wituriye muri Canada, yashyize hanze amashusho y'indirimbo aheruka gusohora yitwa Valentina. Valentine se Valentine rero, umunsi wahariwe abakundana bo ku itariki 14 Gashyantare buri mwaka nyine. Safi Madiba we yamaze guha abakundanye cyangwa se abawiteguye indirimbo bashobora kuzifashisha. Amashusho y'indirimbo yatunganyijwe na One Shot, naho amajwi y'indirimbo atunganywa na Madebeat. Indirimbo rero ikaba yarashutingiwe mu bice bibiri, aho amashusho amwe yafatiwe muri Brazil, andi agafatirwa muri Canada. Ni Safi Madiba rero mwamenye mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, nyuma y'uko atandukanye n'agatsiko ke cyangwa se itsinda rye.